Bamwe mu batuye umujyi wa Kigali baravuga ko amashyushyu y'imitungo ndetse no kudafata umwanya uhagije wo kumenyana mbere yo gushyingiranwa ngo ari bimwe mu bitera isenyuka rya hato na hato ry'ingo. Ni inkuru twateguriwe na Pierre Ndayizeye afatanyije na Joseph Mushimire. Gatanya ku bashakanye ni kimwe mu bibazo bikomeye byugarije umuryango nyarwanda. Abakuze babona kuba urubyiruko rw'ubu rutakibanza gufata umwanya wo kumenyana mbere yo kurushinga ndetse no gukunda imitungo ari bimwe mu bituma ingo zubatswe zitakiramba. Umuntu aba akwiye gushaka umuntu azi neza bamaranye igihe bakundana, apana guhura n'umuntu ngo turamenyanye kuri telefone, umuntu agahamagara undi kuri telefone ngo duhurire aha. Abantu benshi hari abarambagizanya ngo ku matelefone bya bindi byateye kuri za WhatsApp, ku biki bandikirana, ku maradiyo, ngo ngi bagahamagara radiyo runaka ngo ndashaka ko nshakira umukobwa umeze gutya, umukobwa nawe agahamagara ngo ndashaka umuhungu umeze gutya. Ya masamo ko bati nayiwe ibikorwa byose nabagutya nibyiwe tudasize ntago ibintu nazayifatisha. Ku ruhande rw'urubyiruko rwongo hari abadashyira imbere urukundo ahubwo ngo gushyingiranwa byabaye imibare. Amafaranga nyine turayakunda nubwo yabuze, ntago ariyo priorite ya mbere cyangwa se criteria ya mbere umuntu yakwiriye kugenderaho, ariko n'amafaranga abakeneye ko ntabwo bajya kurya ubusa mu nzu ngo ni urukundo. Umungu udafite amafaranga ikiganza nubwo akwiye gutereta. Twahirwa Innocent, umuyobozi w'umuryango ugamije imibereho myiza y'umuryango nyarwanda Authentic Family Organization Rwanda, agira inama urubyiruko kwitonda no gushishoza mbere yo gufata umwanzuro wo kubaka urugo ndetse bakirinda gushyira imbere imitungo ngo bayirutishe umuryango. Urugo n'umushinga munini, ni no mpamvu biba byiza iyo ufashe umwanya wo kubitekerezaho ukamenya ngo umushinga ngiye kujyamo ungana gutya uzagera kuri ibi ngibi. Icyo gihe iyo amaze kubitekerezaho ajya muri rwa rukundo abizi neza ko ari cyo kintu gikuru kurusha ibindi byose yararimo, kuko byose yarabifite, wende mitungo yarayifite, amashuri yarayafite, ibyo bice byose yarabifite, ariko afasha uwo mwanzuro wo kuvuga ngo agiye kubaka urugo. Nabagira inama yuko bakwitondera kuvanga urukundo n'ibintu. Ikibazo cy'isenyuka ry'ingo ryugarije umuryango nyarwanda kigenda gifata indi ntera, aho mu mwaka wa 2017 habonetsemo gatanya 69, umwaka wa 2018 zikiyongera ku kigero cy'900 kw'ijana, aho hagaragaye gatanya mu miryango 1311, mu gihe mu mwaka wa 2019 hatandukanye imiryango igera ku 8941, nk'uko bigaragara muri raporo z'imyaka ya 2017, 2018 na 2019 zasohowe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare mu Rwanda NISR. Pierre Ndayizeye, Televiziyo Rwanda, i Kigali.